Alice Nsabimana mukobwa uwari umugaba w'ingabo z'u Rwanda mu mwaka w'1994 General Deogracias Nsabimana yapfiriye mu ndege yari itwaye uwahoze ari president w'u Rwanda Juvenal Habyarimana n'u Burundi Cipriano Ntaryamira ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa 4 yasohoye igitabo avuga ko kirimo ubutumwa n'ubuhamya bwihariye ku banyarwanda yavuganye na mugenzi wacu Team Ishimwe igitabo merutse kwandika cyasohotse donc ni igitabo kiri mu gifaransa tuvuga uko umuryango wacu wasabye imana wabayeho tuturabana kugeza itariki ya 6/1994 umunsi papa yapfiriye mu hanuka y'indege tuvuga mu buryo burambuye uwo munsi uko byagenze uko twawubayeho tuvuga uko twashoboye kuva mu Rwanda duhunga kandi tukongera tukavuga uko twiyubatse aho twagiye duhungira twese hanze y'igihugu muri icyo gitabo twashatse no gusangiza n'abantu uburyo papa nk'umubyeyi yari ameze uburyo twabonaga yabonaga situation yo mu Rwanda no mu gihe cy'intambara kandi twashatse gusangiza n'abantu imyandiko ye isobanura situation hagati ya 1994 uko yayibonaga nk'umusirikari n'uko yifurizaga igihugu kugira amahoro u Rwanda ndetse ku isi hose ahantu hari abanyarwanda bari kwibuka imyaka 28 ishize aha mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi uyu munsi mufata gute nabyo turabivuga muri tuvuga dans le livre yuko dans les valeurs batwigishije que les valeurs yo gukunda abantu bose abahutu n'abatutsi et par rapport déjà ya genocide ya intambara yabaye mu Rwanda alors ko batwigishije justement ko twese turi des frères et sœurs abahutu n'abatutsi tuvuga ikirimi kimwe dufite les mêmes valeurs twifatanyije n'abanyarwanda bose bapfushije ababo baba ari abahutu baba ari abatutsi tu vas passer mon mokongo kugira ngo bihangane epi n'ikintu dusuetane ni amahoro ku banyarwanda bose donc turi muri période y'icyunamo ukwezi kwa kane ntabwo ari ukwezi koroye abanyarwanda message c'est vraiment un message yo kubafata mu mokongo twabavandimwe amateka twayabayemo nabi ababyeyi banjye bagiye bagira za traumatisme natwe zikatugera hari abana donc nicyo kintu njye nshaka gushyira ku banyarwanda ngo bajye bahura bajye bashobora kuvugana kuki ibyo ngibyo uvuga ushaka gukora byo guhuza abantu ugiye kubikora ubu ngubu hashize imyaka 28 kuki uyu munsi aribwo utekereza gukora ibintu nk'ibyo ngibyo no ntabwo ari uyu munsi na bo kubera ko deja muri 1994 nange nari umwana nari mutoya donc nange nari nkeneye igihe cyo kwiyubaka cyo kubaka urugo cyo gutuma abana bapfu epi bijyanye uti n'amashuri nize donc ubu ngubu amashuri ndayarangije umwuga ndi kuwukora donc niko nabonye ari ngombwa ko nabikora nari nkeneye igihe kinange kugira ngo mbishyire ku murongo none uzabigeraho gute nzabigeraho nkuko nzabigerageza sikuze ko nzabigeraho nzabigerageza donc bya mediation ndi kubikora bizatangira ibyo navuze byitwa desastre de resilience abantu bashobora guhura ubwo nzabona ukuntu abantu bazabyakira utiya ndetse ni challenge abantu bose ntabwo baragera igihe ndetse yo kuvuga hari abantu bagifite ububabare ku mutima bagashaka kuvuga na byo birashoboka uti icyangombwa rero ni ukurespekta buri wese ahantu ageze no kuvugana n'abantu bashaka kuvugana ariko ndumva ari ngombwa muri kominote y'abanyarwanda yuko hari abantu b'abamodere navuga b'abamodere bashakira abantu amahoro bishakira amahoro cyabo mu matinjiye mu bintu bya politiki muri iki gihe mu Rwanda hibukwa genocide yakorewe abatutsi nk'ubutumwa wumva waha urubyiruko cyane cyane muri kano kanya n'ubuhe message naho urubyiruko nuko bagomba kugira amahoro ku mutima abanyarwanda turabazeza dufite umuco mwiza twareze neza numva ari ibyo bintu tugomba gushyira imbere voilà donc kumenya identite yacu kumenya umuco gukundana no kugira no kwifuriza amahoro buri wese no kubaha isuari ya mlimu. Alice Nsabimana, uri mu Bubiligi, ndagushimiye cyane ku mwanya wahaye ijwi ry'Amerika. Perezida Paul Kagame yaranebaguye ibihugu byo mu mahanga cyane cyane ibikomeye akavuga ko bishaka kwivanga mu mitegekere y'u Rwanda. Yabivugiye mu muhango wo gutanguza umuhango wo kwibuka ku nshuro ya 28 genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Genzi wacu Eric Bagirubusa araduha idonido kuri iyi nkuru.
Ijambo rya Perezida Paul Kagame ku batura Rwanda ryari mu rurimi rw'Icyongereza amaze kunamira abazize Jenoside baruhukiye mu rwibutso rwa Kigali ruri ku Gisozi. Iri jambo ryibanze cyane ku kunenga imyitwarire y'ibihugu by'amahanga ku Rwanda. Gusa Perezida Kagame yirinze kugira igihugu na kimwe atomora mu buryo bweruye cyangwa butaziguye. Aravuga ko bishaka gutanga amasomo ku Rwanda ku kijyanye n'ubutabera nyamara ahubwo biri inyuma y'u Rwanda. Aha Perezida Kagame yibukije ko kuba hatarabayeho kwihorera kubicaga abatutsi atari uko bitari gushoboka. Yashimangiye ko u Rwanda ruzirikana ihame ry'ubutabera kuko abakoze ibyo hari n'abari mu butegetsi abereye ku isonga. But let me tell you, we are a small country, but we are big on justice. Ariko mureke mbabwire, turi agahugu gato, ariko turi banini ku bijyanye n'ubutabera. Kandi bimwe muri ibyo ni ibihugu binini kandi bikomeye, ariko ni bito cyane ku butabera. Nta somo bafite cyo kugira uwo bigisha. Kubera ko aya mateka bayagize mu ruhare, amateka yatwaye ubuzima bw'abacu basaga miliyoni, nibo mpamvu kuba Abanyarwanda barishe bagenzi babo. Ariko amateka y'ibyo akomokaho twese tuzi. Perezida Kagame yakomeje avuga ko nyuma yo gutererana abatutsi barimo bicwa muri Jenoside mu mwaka w'1994, ibyo bihugu atigeza komoza mu mazina yabyo byakomeje gukingira ikibaba abagize uruhare muri Jenoside na magingo aya. Some of whom are even protected even now by the very countries that talk about justice, that give lessons about justice. Bamwe muri bo baracyakingiwe ikibaba n'ibyo bihugu bikomeye byirwa bitanga amasomo ku butabera bitimwibagiye ubutabera. Tuvuge ku bindi, bavuga demokarasi, bavuga ku bindi, kandi uko mbizi hari sisiteme eshatu ziyoboye isi. Iya mbere ni ingirwa demokarasi, indi n'icyo bita igitugu, icya gatatu kiri hagati kinumiye gikomeye n'uburyarya. Mu gusa nushimangira ku Rwanda ari igihugu kigendera ku mategeko kurusha ibihugu, Perezida Kagame avuga ko bishaka kwivanga mu mitegekere yarwo, yibukije ko u Rwanda rwakuye igihano cy'urupfu mu mategeko ahana. Ati mu bindi bihugu siko bimeze. People who even doubt our justice system, then you have Rwanda in our constitution, in our set of laws. Abashidikanya kuri sistemu yacu y'ubutabera, u Rwanda mu itegeko nshinga ryacu, mu mategeko yacu, twakuyeho igihano cy'urupfu. Kimwe muri ibyo bihugu bikomeye kiracyamanika abantu. Barabikora mu kuri twe no gutekereza gukuraho igihano cy'urupfu. Twari dufite abantu bagombaga kunyongwa byumvikana, none abo bantu barabyirengagiza. Ko turi igihugu kigendera ku mategeko, cyubaha ubutabera, kubera ko tutabikoze, kuki twari kubikora? Nta gitutu cyari kituriho hatazagira ubeshya. Ibyo twabikoze ku giti cyacu ubwacu. Suko hari umuntu watubwirije wadushyizeho igitutu, ninde wari kudushyiraho igitutu mu gihe hari abagikora nk'ibyo? Kuri Perezida Kagame, isomo rikomeye u Rwanda rwakuye mu byabaye ntiryagombye kuba impfabusa. Avuga ko mu myaka 28 ishize buri mwaka ufite icyo usobanuye kandi gikomeye. Avuga ko kugira ngo Abanyarwanda babe icyo bashaka kuba cyo ari bo gufata iya mbere mu kubyigenera. Akavuga ko nta muntu uzagenera u Rwanda uko rubaho mu buryo bwari bwo bwose. Nyuma y'imyaka 28 ishize Jenoside yakorewe Abatutsi baye kuri Bwana Frank Habineza ukuriye ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda, agasanga hari intambwe imaze guterwa kandi ishimishije nubwo hakiri ibindi bibazo byo gukemura. Ishaka dufata ko ari urugendo rukomeye ariko kandi rw'icyizere. Urebye aho twavuye n'aho tugeze, urabona ko ari intambwe igihugu kimaze gutera, ari kwibaka mu bukungu, kwibaka mu mibereho, mu mibanire. Ubona ari ikintu mu by'ukuri cyo gitangaza kuba abantu bashobora kubana, ari abarokose, ari abayikoze, bakabana kandi ukabona ubuzima burakomeje. Tuva ni ikintu twishimiye ko kigaragaza yuko inzira y'umwe n'ubwiyunge ishoboka mu Rwanda. Yego, biracyagaragara yuko hacyari izindi mbogamizi, ariko kandi hari icyizere yuko nibura abantu bafite umutekano
kandi twumva yuko turi mu gihugu kitashobora kongera kwemera ko twakongera kugira genocide. Imihango yo kwibuka irakomereza mu midugudu. Biteganijwe ko kuri uyu wa kane habijoro ryo kwibuka ku nshuro 28 genocide yakorewe abatutsi no muhango urabutambuka ku bitangaza makuru by'igihugu mu mugambi wo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Twibuke twiyubaka niyo nsanganyamatsiko yongeye kugaruka kuri iyi nshuro. Eh bagira ubusajwe rya Amerika ikigali. Urakoze Eric. Tukivuga ku itanguzwa ry'indwi yo kwibuka, abanyarwanda baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barakurikiranye umuhango wo kwibuka bakoresheje ubuhinga bwa none bwa video ejo ku munsi wa kane. Pastor Fodidas Ndamye Umugabe, umwarimu muri kaminuza ya Weimar muri Leta ya California, ari mu batumiwe kugira ngo atange ubuhamya bw'ivyo yaciyemwo mu mwaka w'1994. Mu kiganiro na mugenzi wacu Edi Gwema, yaravuze icyo yifuza ko abantu bokura mu butumwa bwiwe. Ubutumwa nifuza ko abantu bakura mu buhamya nuko tumenya kandi tukazirikana ibyabaye ku gihugu cyacu, ibyabaye ku bavandimwe bacu, ababyeyi, kabikuramo isomo rikomeye kuko bagiriwe ubugome bukomeye, bagiriwe urwango rukomeye, bitwa nabi, bitwa kandi n'abaturanyi babo, bitwa nabo bakabaye abavandimwe babo kuko mu by'ukuri bamwe bari baranakingiranye baturanyi basangira. Rero dukwiye gukuramo isomo rikomeye ry'uko dukwiye gushyira urukundo aho hahoze urwango, tukagaragaza itandukaniro mu mibereho yacu. Nk'uruhare rwanyu nk'amwe mwacitse ku icumu ni uruhe kugira ngo ayo mateka mukomeze kuyasigasira n'abandi bazaza nyuma yanyu bazakomeze bayamenye? Amateka nk'uko mubivuga ntabwo akwiye kwibagirana na gato, ahubwo bazadukurikira ndetse n'abo tubyara muri iki gihe bakwiye kumenya ibyo byabaye nk'uko nabivugaga, kuko tubikuramo amasomo, tukabikuramo imbaraga yo kongera kwiyubaka kandi imbaraga yo kubana, tukamenya ko ubugome nk'ubwo nta cyiza kivamo, havamo ibibi gusa. Ariko numva umusanzu dushobora gutanga twebwe abanyuze muri kiriya gihe ari uko twakwandika, tukandika tugasohora ibitabo, kuko abanyarwanda benshi bafite ubuhamya. Njye ku giti cyanjye narabikoze, naranditse ubwo buhamya bwanjye atari ubuhamya gusa, ahubwo nuko nabonye ibintu muri rusange mu gitabo nise Preaching from the Grave. Ni igitabo kiri kuri Amazon, ni igitabo kandi icyakora ntabwo kiri mu Kinyarwanda ariko urubyiruko ruzi Icyongereza. Numva rero dukwiye kwandika kugira ngo ibyo bintu bye kwibagira, kuko si ikintu cyo kwibagirana, ntabwo ari ikintu cya kwibagirana na gatoya. Ikintu ubwicanyi bw'indengakamere, genocide, miliyoni isaga bakicwa mu mezi atatu gusa, dukwiye gukuramo amasomo akomeye yatuyobora mu bihe bizaza. Mu ijambo yagejeje ku Banyarwanda mu gutangiza icyumweru cyo kwibuka, umukuru w'igihugu yagaragaye anenga ibihugu avuga ko bikomeje gucumbikira abashinjwa cyangwa se abakekwaho gukora genocide mu Rwanda. Izo mpungenge ze murazisangiye Dr. Ndamye Umugabe? Ndumuvuga butumwa, ngenda mvuga ubutumwa, ntabwo mvuga genocide gusa, ahubwo mbanerekana yuko habaye ibibi, icyaha ahantu kigaragaje cyane kurenza ahandi muri kiriya gihe ari mu Rwanda. Ariko n'Imana ko yatubayeho, yaturengeye ikaturinda ku buryo kuko ntabwo abantu bashize turacyahari, nkababwira yuko nabo Imana ishobora kubarinda ariko kubakwiye kuyisunga kandi bakanga ikibi bakimakaza icyiza. Ndumva rero uruhare jyewe ngira ndetse nkazakomeza no kurugira muri urwo rwego rwo kurwanya ikibi, kuko ndatekereza ko na Leta y'u Rwanda ibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavugaga ari icyo abagamije cy'uko ikibi kirwanywa. Dr. Ndamye Umugabe, mu gusoza, kuri wowe, ku Banyarwanda, ku gihugu, ku barokotse genocide, akamaro ko kwibuka mu gahe gaciro mubona bifasha iki, cyane cyane urubyiruko rukiri rutoya rutigeze runyura mu bibazo nk'ibyo mwebwe mwanyuzemo? Kwibuka ni ngombwa cyane kandi ni ingenzi, kuko ndavuga nk'umukristo, niyo ugiye muri Bibiliya hari igihe Abisirayeli basakizwaga n'abanzi babo bakabica, babaziza ubusa, bakabasanga bananiwe, bakabatatanya. Imana ikababwira iti ntimuzigere mubyibagirwa, ntimuzabyibagirwa. Atari ukugira ngo yenda bahore cyangwa bakore ibibi nabo, ahubwo ni ukugira ngo bamenye ko abantu turi mu ntambara ikomeye, hari abantu babi, hari n'abantu beza. Igihe rero wibutse ibyo nk'uko nabivuze,
urubyiruko ntirukwiye kwirengagiza icyo kintu kuko umutego nk'uwo baramutse barangaye ushobora kongera ukagwa kuri bamwe. Ni ngombwa rero ko umuntu ari wese yaba umututsi yaba umuhutu yaba ndetse n'umunyamahanga uwo ari wese akwiye kuzirikana akamenya icyo kintu. Ariko hari n'ikindi bimaze gikomeye uretse no kumenya ibyo bibi byabaye ukanabyirinda nk'abacitse ku icumu. Dukwiye no kwibuka, tukibuka abavandimwe bacu, tukibuka ababyeyi bacu, tukibuka izo nshuti zacu twabanaga zagiraga urukundo hanyuma tugahora tuzirikana ibyo bakoraga natwe tugashaka kugera ikirenge mu cyabo. Nizera yuko hazaba n'umuzuko, bamwe muri bo bari abakristo banakunda Imana, hari igihe kizagera tukabonana. Ariko igihe umuntu yibagiwe biba ari ugutatira igihango, ntago byaba ari byo. Pasiteri Fodidas Ndabyumugabe, nagira ngo ngushimire cyane kubwa kanya uhaye ijwi rya Amerika kugira ngo tuganire. Murakoze.